Shawa mvugishije mbabarira. Ntago byakunda. Ura tuganire basi. Ntago byakunda. Mbabarira tuganire ihangane sibyo. Kandi nakubwiye ko ndagusabye ndagusabye. Reka nkupfukamire basi unyumve. Nyine basi reka nkubwiye naje kukureba mu rugo ndakubura sibyo kandi kindi urumva. Reba igihe umwana yavukiye sindamubona. Urumva ndashaka kumubona basi mbabarira. Ndagusabye. Ndagusabye mbabarira. Mbabarira. Wambabariye koko. Ihangane nolla. Nolla mbabarira mbabarira pe. Ntago byakunda. Ihangane. Nzanye kamera kugira ngo dusobanurire abantu ibidasobanutse pe kuko abantu benshi bari kuvuga ngo umwana ngo nuwande na DNA zanze gusohoka mbabarira ndagusabye sibyo byibuza rero umwanya nago mfite umwanya wawe mba inzira nkitambukire se wambabare kuko ko nkwinginze kuko ase twapfuye iki gituma utashaka umunyereka basa kimbwire n'abantu bose bacyumve niki twapfuye gituma utanyereka umwana wanjye nyine umva nkubwira kana basi umva nkubwira kana sibyo sibyo mbabarira ndakwinginze sibyo we mbabarira ndakura ntongere kunkora bara basi ndakwinginze yes kanizere ko mumeze neza cyane aho muri hose mu bice bigiye bitandukanye amajyepfo amajyaruguru burasirazuba iburengerazuba nizere ko mukomeje kumererwa neza cyane nizere ko kandi mwakoze subscribe like share ndetse na comment ku biganiro byacu tugiye kuzatubagezaho muri no minsi mu munsi ushize nibwo nababwiraga yuko ari nge tugiye kuzatubana mu biganiro byacu bya buri munsi nigite giteye pasi songa cyatanaga tuza kanza amabere bishambure byaboze mavuta y'abademo cyangwa se gahanga kananiye abagugunyi aka kanya rero niyanzira y'umusaraba niyanzira ahantu hose twabwiye ko tuzabagezaho ibintu byose ukuri 150 kora subscribe like share ndetse na comment ukuri 150 niyo televiziyo yanyu niyo muzayamushangaho ukuri kose kuzuye kutari igice aka kanya twagiye guhiga umukobwa umugore wanjye bita Nolla wakwibaza uti umunyamakuru iki yagiye guhiga Nolla gute nari basobanuriye nababwiye inzira zose twagiye ducamo ibihe twagiye ducanamo ntago byakunze ariko uko biri kose nshaka kumenya aho umwana wanjye ari aka kanya ntuherere mu karere ka Kicukiro niho twagiye kumurebera niho twagiye kumurebera batubwiye ko ubundi ahantu bari baturangiye ko abahemo hepfo hano niho tuvuye dusanze ngo ahavuye ashobora kuba agiye ku kabutike haruguru ho gatoya ariko uko biri kose turabimenya nitunamubura uyu munsi tuzagaruka nako tuzigera turambirwa kora subscribe like ndetse na comment ku ukuri 150 ukuri 150 niyo televiziyo yanyu yizewe ukuri 100% reka tugende tumugereho nitunamubura aho baturangiye byari byose nako tuzongera kumubura ubutaha uko biri kose cameraman ugendane nanjye mu biganiro byose muzamubona ku mashusho meza mubona aka kanya muri kwakesha umugabo bita Jean Paul nizere ko nakomeje kumererwa neza nyamuneka bafite ubukwe bafite amaniveriseri mutumire ubantu bafite amaniveriseri amakwe ibintu ibirori bigiye bitandukanye azajya abaha amashusho amafoto ameze neza fresh nayibabwiye ni igitege pasi nga cyatanu gatuza kanze mubere bishambure byabuze mvuta y'abademo cyangwa se gakananiye abagugunye tujye guca muri izi nzira turebe uko niba tumubona niba tutabona ntago mbizi neza ariko nsaba gukora subscribe like share ndetse na comment ku ukuri 150 ukuri 150 twabibabwiye twabibasezeranyije ukuri kose tuzagutangaza uko biri kose twabivuganye na twabisezeranye mu masezerano twasezeranye nziko ari nk'amasezerano twabasezeranye sinzabatenguha ukuri 150% nzakubaha jana kuri ntukiremo umwana abana niribu nyamuneka nubashyiremo dukomeze tugendane nanjye tumugeho tumurebe imeze bite umwana wanjye arahari nicyo ndi kwibaza aka kanya sinzi uko ari bunyakire murabibyibuka ubushize ko byagenze twarashwanye anyereka yuko nta hantu na hamwe anzi nyamara uko biri kose aho iminsi y'urukundo yagiye arwango rwahaca ndabizi neza nzi neza ko abantu mwagiye muri comment muravuga muti ese ibirimo kuvuga ni iki n'ubusutwa ni ibiki garagaza n'urasobanura ibyo bintu byari byo nibyo turi gukora tugerageza kumwegera kugira ngo turebe ese gifashe bite kubera iki adashaka yuko kunyemera yuko umwana ari uwanjye ntago mbizi neza sinzi ikibimutera wenda wasanga ariko uko biri kose Ibra nyamuneka nawe
shira kuri ukuri hanze abari kuvuga ngo ndi kuvuga ubusa nago muzi byarebyo nti muzi uko byagenze nyamara uri nkanje nawe waburana uri nkanje nabivuze umwana nuwanje gatano ku kandi ubihakana ubwo afite icyo ashingiyeho ariko ibyo mvuga mbifitiye gihamya aka kanya batubwiye ko akunda kuba muri zino nce niho tugiye kumurebera ko ari umukobwa w'inshuti yiwe utuyemo hano haruguru babanje kubahanyereka ku mafoto no ku mashusho bahanyereza bambwira ati dore yaciye aha azamuka hari aho umuntu azamuke hari ngira ngo mwahabonye mukomeze mukore subscribe like share ndetse na comment ku ukuri 150 ukuri 150 niyo televiziyo yanyu yizewe ibagezaho ibiganiro byanyu bicukumbuye kandi birimo ubuhanga kanizere ko mukomeje kumererwa neza turacyamushakisha ni muhanda umwe ariko ni hari arakayira bambwiye karimo hano hagati niko ngiye kumurebera kuberamo kuko bambwiye ngo karazamuka kagira ruguru kuri kaburimbo ari mu sister wiwe niko ya bambwiye bashobora kuba yagiye kureba kuko kuri boutique twamukekeragaho ni boutique iherere hano imbere yaho twaturi ariko twasanze adahari ubwo katuze tumurebe turebe igikurikira amureka mu dosiye kwa dufata tukuzi nago nzi uko ari bumfate sinze uko ari bunyakire ariko uko biri kose nshaka kumenya ukuri namwe bantu mudukurikiye nago tubagira injije kuko muri abantu muzu ubwenge nawe utekereza neza pe dushaka kugishira ukuri ahagaragara uko biri kose ukuri kugomba kujya ahagaragara nabivuze mbwiye muri kano muri aka kayira nimbaraka gaka nimbara ko hepfo hariya katukomeze turebe nimba tuza kumubona nitutamubona nabwo araba ari umwako nk'iyo umuntu yabyutse arije abyuka nabe kameramani ugende nanjye sinzi nimba ndi bumone pe yego kande kano kayira kaba karimo yabahari ndamubonye nari muciyo senyera nolla bites bite wowe shawa mvugishije mbabarira nago byakunda ura tuganire basi nago byakunda mbabarira tuganire ihangane sibyo kandi nakubwiye ko ndagusabye reka nkupfukamire basi unyumve nyine basi reka nkubwiye naje kukureba mu rugo ndakubura sibyo kandi kindi urumva reba igihe umwana yavuki sindamubona urumva ndashaka kumubona basi mbabarira ndagusabye mbabarira wambabariye koko ihangane nolla mbabarira pe ntago byakunda ihangane nzanye kamera kugira ngo dusobanurire abantu ibidasobanutse pe kuko abantu benshi bari kuvuga ngo mwana ngo nuwande na DNA zanze gusohoka mbabarira ndagusabye sibyo byibuza rero umwanya ntago mfite umwanya wawe none se harabuye ikibazo ntago bishoboka ko na mwanya wabyo mfite ni ukubera iki se niyo kibyihishe nyuma mbabari ni mumaye amahoro mbona umwanya wo kubisobanura nuboneka none se umwanya basi byakunda ariko ase kubera iki wambabariye niki kibura basi mbabari umbwire ntago bikunda kubera iki bidakunda ntago byakunda wampaye imbabazi n'imbari cyo nagukoreye basi tukaganira na mwanya mfite ase wambabariye kwere binkorere pe wampaye inzira nkitambukire se wambabare koko ko nkwinginze koko ase twapfuye iki gituma utashaka kumunyereka basi kimbwire n'abantu bose bacyumve niki twapfuye gituma utanyereka umwana wanjye ntago ariko ibyo bintu uri kumwe ntago bishoboka rewe ubushize byarangiye werekanye yuko nta nahantu nze se koko nora nta hanze koko none mba navuze ko ntakuzi usurambaza iki ngayibaze no kuri kimara ase kunze byo bona byakumarira uragira ngo ngufashe iki basi tugiye nyereka umwana wanjye ntago bishoboka wamfashije reba naje ariwe nje guhiga hari gahunda nari mfitanye nawe basi mbabarira nyine waje reka nkusaba umwanya muto none se reka nkubwire niki nshobora kuba naragukoreye ku buryo utanyumva utampa umwanya ngo unyumve basi bwarimo nukeneye ko ngo umwanya uzampamagare ubinsaba aka kanya ngo byakunze kuba nta gahunda nari mfitanye nawe n'imwe so urashaka iki nese basi ntabwo wambonera umwanya w'iminota mike nk'itanu basi itanu mbabarira hari ikosa naba naragukoreye ku buryo utashobora kunyumva ngo nibibuza musabe imbabazi ibyo ntabwo aka kanya mfite umwanya wo kubivugaho sinshaka no kubivugaho icyo nshaka ni ukumva imbere nkigenda none se mva kandi biraba bibi
Ako se. Nugumye kunyitambika birababibi. None se birarangira bibaye bibi. Ako se ubwo koko niki koko nama naragukoreye koko. Wambabariye. Shobora kundeka nkitambukira. Ko nta gahunda mfitanye nawe. Ko nta. Ase koko usibye kunyihenuraho. Uri koko nta gahunda twagirana. Mbabariye. Ushaka iyi gahunda tugirane nge nawe. Ko dufitanye umwana. Umwana akaba ari uwacu babiri. Ukaba ufite Ibyo rero nibyo bituma ntavugana nawe. Ko dufitanye umwana. Ntabwo kuvugana nawe. Niko sa se mfite umwanya mfite wo kuvugana nawe. Ufite umwanya wo kuvuga kuvugana na Ibra gato. Uravugana nanjye ni ukunza abantu kunegeka. Ako Ibra guhaye kibazo. Ndi kukubaza. Uri kunsaba kuvugana nawe cyangwa uri kunegeka? Ndi gusaba. Okay, nimba uri gusaba ubusabe bwawe ntago bwemewe. Ase kubera iki koko? Ngo ariko nkwitambukire se. Njewe naje. Ubushize abanza kumbwira ahantu tuye. Ubushize abanza kumbwira aho tuye ariko nahavumbuye. Nago. Ngo nimba havumbuye genda rero yo. Ase bwo ko wambabariye koko. Nyine umva nkubwira kandi. Nyine umva nkubwira kandi baze. Umva nkubwira kandi sibyo. Sibyo mbabarira. Ndakwinginze sibyo. Wewe mbabarira. Ndakura ntwongere kunkora. Ase koko. Niki naba nagukora gituma unyirukana nka gutya gwa wambabariye ma ndagwamagara abayobozi uvuga ikintu uri kunchakaho none se afazare wabahamagara kugira ngo ngembe mpora nirukana impangayikije abagaraga hato uri kunsaba ntago na byemeye okay none nshaka umwana wanje noneho genda muri urufeno bajye kuguwa aho hari ubonye wamubwiye ne wamushyize se wamushyize muri urufeno nase ako wambuye inyuma ase wambabariye koko wamvuye inyuma babarira basi mbabarira nago byakunda ari kurambaza iki ase ibihe byo twacanyemo kuki udashaka kunyuma mbabarira basi ndakwinginze koko wamfashije ukambabara ukanyumva kwegi udashaka kunyumva ngezaho nkupfukamira ukanga kunyumva ese ikosa nana gukore ni rihe gituma utampa imbabazi byibuza ngo byibuza umunsi umwe mbone umwana wanjye mbabarira ntabwo nongera kuvugana nawe rero buriyo se kubiri wambabariye kwiri ase umuntu yagusabye abaza ntago basha kunyumva ibaze nawe uje gusaba umuntu imbabazi akanga yuko muganira ngo muhuze baze na mwanya wabyo mfite rero mbabarira ndakwinginze umve mu nzira nigendere nayo mfite gonda zanyishaka kujyamo nunyonera ko tuvugana uzamamagara ikindi gihe niko bimeze ndeka nigendere niwumva ukeneye kumvugana nawe uzashake nimero zanjye umamagare byo kwirirwa umbwira ngo uranshakisha ntago bindeba ntago ndo nifitanye nawe kuko nge ntago nyemereza umuntu umwanya ntari nifitanye nawe gahunda nese nimero nari mfite zose wazikuyemo basi reka nkwereke uzashaka nkamusaba ibintu bitatu sibyo reka nkusabe kandi unyumve kandi ntago bigoye ase guhamba bariye koko nk'umwanya basi ntago bishoboka ariko ase kujya udashaka ntago bishoboka nese basi biri gusaba iki birasaba kundeka nkitambukira ukazamamagara undi mwanya ukazansaba umwanya wawe basi mereza ya nimero yawe usiga kwishyura ngo sikwamba bari koko uzagenda uyishaka hari ndatari ngewe asubu koko none ibintu byose wakoze ibintu abantu bose muziranye wabuje kumpa nimero yawe banyina tsaho tuye ariko banze kumpa nimero yawe ngo genda wone ujye kwicara ku muryango negereza basi koko wanyumvishije koko ako se ntunchaka imyanduranye nta myandaryo mushaka ako se koko rebe ibintu byose twacanyemo ariko rebe ibintu mu kunkura mu muhanda hano ahubwo rebe ibyo uri kunkura mu muhanda va mu nzira ntambuke na gahunda nifitanye nawe nago nkuzi so koko niki nshobora gukora kugira ngo unyumve nago bishoboka ariko kandi ibintu Ibra uri kubitera nago bishoboka mereza inzira nitambukira ase yaguhaye kibaza ngira ikintu yaguhaye ambabariye aho bigeze ndarwana nawe mereza inzira nitambuke nago ndamfitanye nawe ntabwo nshaka no kuvuga nyine basi reka nkubwire niki Ibra yaguhaye nge ntaguhaye ibyo uri kumbwira ni ibiki birakumarira iki biraguhuwe mwanya basi ndabasha gusobanukirwa igituma unyiko nta mwanya rero nkufitiye ufitiye ndese basi uzashake nimirange umamagara ibyo birahagije koko iso wamvuye imbere ariko se umva rero njewe noneho reka nkwere iki kugira ngo ubyeme ntabwo uri bunshike utanyeretse aho umwana wanjye ari reka naje aho bambwiye ngo uba banze kunyereka n'umwana byibuza kumva umwana aririra mu nzu gusa uraho ngaho ku muhanda wabaye siriye kwine ugenda nta mwana ufite kugira ndari gutera nanjye reka ase koko wareka ndakwiyamye ase wareka
subwanyu mvishije wambabariye kuko wamvuye inyuma sahubwo wowe wamvuye inyuma kamereza amahoro asukuye kunyuba kuko gutya koko nk'umugabo mbabarumva inyuma nitahire umbuje kujya muri gahunda zanjye rero ndekana igendere nitahire nje kwiruhukira hari gahunda mfisanye nawe nese basi koko ni budashaka kunyumva basi mbwira ikintu nzakora kujya ngo mbone umwana wanjye wewe basi ni budashaka sibyo mbabarira nabandi bari kubivuga reba nabandi barimo barabivuga mbabarira basi umunyereke ibindi birangire ufite iki kibazo wowe nshakurira umwana wanjye ngombe imbere uzamamagariza na ngwereze nimero zanjye uzamamagariza tuganire sawa amazanye amagare utashasanga urimo kumbeshya ako reka nkusaba akantu kamwe sibyo reka yababwe ndagerageje biranze subwo ko nakoze ikikwere uri nkubu koko ni iki nakoze gituma umugore twabyaranye basa tabasha kumpona umwanya ngo anyere ku mwana wanjye kamera mama mwibiri kose bakunzi ba ukuri 150 ibibaye mwayobonye nagerageje uko biri kose aho ko biri kose imana imfashije yazanyita ba tukaganira tukica tukaganira nyamuneka ibiri kuba byose nta kintu na kimwe mutabona pe aka kanya kuri comment muri gutanga muri no minzi muri kuvuga ngo uyu nguyu ari kubaza iki ari kuvuga ubusa nago ndi kuvuga ubusa pe nawe uri nkangi uri umugabo uri umubyeyi ikankubaza ikibazo umuntu dukurikiye wowe mugore umugabo aje agashima umwana wawe wakwishima ntago bamushima uso wanjye ariko umugore twabyaranye munda yabyaye umwana wanjye yanga kumunyekaniza saa ahubwo ari kumukira ku muntu utanamukeneye uraho ngo uri kurya imitsi y'abandi bantu amafaranga ayarya buri munsi hari umuntu no kuvuga ngo se ngo igihamye ufite ngo niki kumurengera kucyo murengera utazi uko bimeze banzuje kuri ya cano yiwe urabona amagambo ariho ibyo yavuze byose murabizi sibyo kwijijisha mukabirenza amaso uko biri kose rero ngiye kugerageza ntago nzacika intege mpaka ibintu bigiye hanze kumugaragaro Ibra njyewe waragiye ushyira amafoto yanjye bashyizeho amavideo nagiye nkora ahandi wose washyizeho ugira ngo nsebye ngo ubugambanyi nago ndi umugabanyi pe nawe uri njyewe ibyo wakora nta mbaraga mfite zo kurwana nawe njyewe nta mbaraga mfite zo kurwana n'undi uwo ari we wese ariko uko biri kose nzagerageza ndikwiha icyizere mvuga ngo aho iminsi y'urukundo yaciye nta rwango ruhaca ntago ibyo yarankoreye umuhanda wabibonye gusa ku bw'amahirwe nibiro zose zinari mfite yari yazikuyeho mufatisha nyuma umukobwa w'inshuti iwe ni wampaye nimero wampamagaye arambwira ati uyu mukobwa nza hatuye kuko yabaye umukobwa ntagakira umugore ntagagendana n'umwana umwana musiga mu rugo akigendera muramubona ariko ntagize mutongera kunshinza amakosa ntafite kora subscribe like share ndetse na comment ukuri 150 byose twabisezenyeje ko tuzabibagezaho 5 ku kandi ukuri kose kuzajya hanze ya ibibaye byose murabibonye ntako ntagize nagerageje nakoze iyo bwabaga nitanze ariko biri kose ibyabaye hana babirebaga mu muhanda nubu baracyahagaze ariko bansetse ariko ntako ntagize uko biri kose kanshaka uko mbabaza numve nabo icyo uyu mukobwa ari gukora aka kanya nimba ari cyo nabo bagakoze umeze mute sawa tumeze fresh amazina yawe nayo ni wamajimana fifi ya yego aka kanya uramutse uri umubyeyi ukaba warabyariye umwana mu rugo iwanyu ukaza kubona undi muntu ukunda icyo gihe wafata umwanzuro wo guhisha umwana ise mwabyaranye reka namumwereka yes okay wowe amakuru ni meza amazina yawe wizeyimana rusi warabyaye no nago urabyara uri umunyeshuri yego ya aka kanya weho wabyifata mute
nabyifatamo namwereka nyine se w'umwana namwereka se w'umwana akamubona ya bivuze ngo bya byose mwabibonye namwinginze uko biri kose ya uri nkanje nihe nama ushobora kungira ye nama nshobora kukugira wo mugore ubumuretse cyangwa uje kuri libu murege akwereka umwana wako kuba ifite uburenganzira ya ko mbyumva ya nokuvuga ngo hari ibintu DNA murabizi ya ndabizi DNA urabizi yize no gupima isano riri hagati y'umubyeyi n'umwana umwana na se yego no kuvuga ngo akakanya ari umugabo navugaga umukunda bakundana yego akumukira ho umwana yanze kumwakira yagiye gupimisha DNA yego ariko barikuvuga ko izo DNA zapimwe ariko nako turi kubona ibisubizo akakanya wowe uri njyewe yego niki akakanya niki wamfasha ya ukuno mbyumva wabutegereje ho gakye ategereza DNA zigaragara nizo za kumara imaka kari nuwawe ukicara utuje ya ese burahara amahirwe ya nyuma nshobora guhereza uramugore twabyaranye ukuntu yanyirukankije yafashe yakoze amakosa yo gufata umwana akamukira kundi muntu utariwe akanya uri njyewe aramwe rwa nyuma nshobora kumuhereza yo kuvuga ngo wena ngo twasubira tukabana kitwa umugore wanje koko ndamutse ndabonye umwana wanje amahirwe ntaye kuko yaraguhemukiye cyane ya murakoze kutuganiriza cyane kabisa murakoze kutuganiriza ya ibyo mvuga mwese mwabyumvishe nagerageje pe nyamune kandi tazagira umveba tazagira untuka ngo avuge ngo werunaka ngo waramuteranye nubwo nabana muteranye ikosa nabana nakose ryose nagukosa rihanijwa kwimana umwana ndetse ukagira naho ufata umwana ukamuhereza undi muntu utaramubyaye kora subscribe like share ndetse na comment ukuri 150 nta kitabaye mutabonye byose mwabibonye imana ibarinde.